ku magara ni igisobanuro cyiza cy'ubuzima bwiza bw’iyo mpamvu rero habonetse muganga gakondo ugufasha gusigasira amagara yawe ukabaho neza kandi utekanye tuvura amarozi y'ubwoko bwose inzoka zo mu nda nka amibe dukongora inyatsi tukirukana za karande tugahumanura ibibanza byahumanya bikabona abakiriya dufashe ingo zabazwe n'amakimbirane amakimbirane agake mu kaburimbo zikabana neza nkaho nta cyabaye akarusho aho waba uri hose ku isi turagufa atandukana burundu n'abatwikirira bakubeshya ngo baravura hamagare muganga gakondo wabyize kandi wabihuguriwe abavuguruze kandi agucirikire ku rwego rwo hejuru ku bindi bisobanuro hamagara muganga gakondo kuri ino nimero ya telefone ikurikira zeru karindwi umunani mirongo cyenda na karindwi mirongo ine na gatandatu zeru mirongo inani Erega amagara yacu nicyo gishoro dufite gikomeye sigasira ubuzima bwawe hakiri kare uzarusheho kuramba imyaka myinshi ya yaka ubu ngubu rero amakuru akomeye cyane atugiraho muri kano kanya ni uko repubulika iharanira demokarasi ya kongo yitabaje ikindi gihugu ngo kitize ingabo zo kuyifasha umutwe wa emuventura birimo ibikorwa byo kurwanya emuventura mu kuyirukana aho iherutse kwigarurira harimo kanyayabayobwa ndetse n'umutungo duce Ventura yafashe mu minsi ya vuba ahangaha rero iki gihugu repubulika ya demokarasi y'akongo yitabaje kindi kije kiyongera ku bindi bihugu birimo za africa malawi tanzania ndetse n'uburundi kuri ubu ngubu biri ku ruhande rwa repubulika ya demokarasi y'akongo mu kurwanya mventura ariko bikaba nta ngingo n'imwe mu byo biyemeje bari bakageraho cyangwa se ubutumwa n'ubundi baje baje gukora burimo kurwanya emuventura na na santimetero y'ubutaka bari bakambura abarwanya b'umutwe wa emuventura rero abo kongo nanone yitabaje bagomba guturuka muri cadi ni abasirikare ibihumbi bibiri kongo igiye kuba yahabwa aho rwose aba ngaba bitezweho umusaruro utandukanye n'uw'ibindi bihugu byohereje ingabo muri iki gihugu cy'abaturanyi muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo ni perezida felix antoine kisekedi wa repubulika ya demokarasi ya kongo biravugwa yuko n'ubundi yaba yitabaje cadi ngo imuhe ingabo zo kumufasha guhangana n'umutwe wa emuventura nk'uko amakuru aturuka muri iki gihugu cyo mu majyaruguru ya afurika abivuga amakuru avuga ko cisekedi yasabye cadi kumuha ingabo ubwo yari mu ruzinduko rw'akazi yagiriye injamina mu mpera z'ukwezi gushize ni yahuriyemo anaganira anagirana ibiganiro na perezida w'iki gihugu genero mahamat idirisi debi itino ndetse ibihugu bayoboye ibisinyana n'amasezerano atandukanye y'ubufatanye muri uru ruzinduko kandi ciseke yambitswe na genero debi umudari wiswe uwishimwe ndetse anitirirwa umwe mu muhanda uherereye n'ubundi injamena kubera uruhare n'ubundi yagize mu gukemura ibibazo bya politike byari muri chad mbere y'uko muri iki gihugu haba amatora y'umukuru w'igihugu kuva mu gushyingo bibiri na makumyabiri na rimwe ingabo za repubulika demokarasi ya kongo frdc ziri mu mirwana rere kurungubu n'inyeshamba z'umutwe wa 23 aho izi nyeshyamba zigenzura si igice kinini cy'intara ya kivu y'amajyaruguru mu rwego rero rwo guhangana n'izi nyeshyamba ku ikubitiro perezida cisekedi antoine tilombo yitabaje uburundi bumwoherereza ibihumbi mbere y'uko ibihumbi by'ingabo n'ubundi zo guha umusada e FRD mbere y'uko anitabaza umuryango wa sadeke nawo kuva mu mwaka ushize wa 2023 uwohereje wohereje muri kongo ingabo zo mu bihugu bya afurika y'epfo malawi na Tanzania. izi ngabo rero icyakora kuva zagera muri congo ntiziyigeze zishobora gusubiza inyuma emuventura kuko izi nyeshamba zakomeje kwigarurira utundi duce dutandukanye turimo imijyi ya kanyabayunga kirumba ziyigaruriye mu cyumweru gishize izi nyashyamba ziyobowe na jenero surutani makinga kandi zeruye ko rwose ziteganya no kwigarurira umuji wa butembo ibyateye mu zikomeye cyane ubutegetsi bw'ikinchasa bigatuma rero buhitamo kwiyambaza chad ngo itange umusada igihugu rero cha chad usibye kuba muri iyi minsi kiri mu kwezi kwa buki na kongo gisanzwe ari n'incuti magara y'uburundi ku wa mbere tariki ya mbere nyakanga ubwo uburundi bwizihizaga imyaka mirongo n'ibiri ishize buhawe ubwigenge uh, muri make bubashije bubasha kwigubutura ubukoroni bwari bubuyobowe n'ababirigi perezida mahamad idris debi niwe n'ubundi mukuru w'igihugu cy'amahanga wari witabiriye ibyo birori byashimangiye ubucuti buri hagati y'uburundi n'iki gihugu uruzinduko rero rwa General Deby mu burundi kandi ni rwo rwa mbere yaragiriye mu mahanga kuva atorewe kuyobora chad muri igicurasi uyu mwaka ikinyamakuru ca diane cyatangaje ko byari byitezwe ko na cisekedi yitabira ibirori e by'isabukuru y'ubwigenge bw'uburundi byabereye kuri stade ingoma iherereye mu mujyi wa gitega gusa cisekedi usanzwe ari inshuti y'akadasohoka ya perezida evaristo ndayishimiye burundi ntiyabigaragayemo kubera impamvu itaramenyekana n'ubungubu iki gitangazamakuru kivuga ko mu burundi ari naho perezida debi giseke de ntandayishimiye bagombaga kunozereza umugambi wo gushinga ihuriro ryo kurwanya emuventuru umutwe w'igitega na Kinshasa bavuga ko rwose ufashwa n'umwanzi wabo bavuga yuko ari u rwanda andi makuru rero avuga ko cadi yaba yaramaze kwemera kongo kwemerera kongo ku mugaragaro mu buryo budasubiraho ko n'ubundi bazohereza muri kivu y'amajyaruguru abasirikare babarirwa mu bihumbi bibiri byitezwe ko bazahagira mu minsi iri mikeya chad rero wan ishimangira aya makuru ivuga ko ibijyanye no kuba igisirikare cya chad kimaze iminsi cyugarijwe n'ikibazo cy'amikoro jenero mahamati diris de bikk n'agatsiko k'abantu bamukikije baratekereza ko kuba bohereza abasirikare muri kongo bakabagurana amagana ya za miliyoni z'amadolari muri make ibi bisa nko kugurisha igisirikare cya chadi nibyo uyu mu perezida w'iki gihugu nawe ari we ushinjwa iki gitangazamakuru cyunzemo ko gahunda yo kohereza muri kongo aba basirikare bazaba babarirwa mu magana cyangwa mu bihumbi ishobora n'ubundi guterwa inkunga y'amafaranga na leta zunze ubumwe za barabu igihugu gisanzwe gifitanye na kongo amasezerano yerekeye amabuye y'agaciro kugeza ubu rero kongo kenshi asa ifite ihuriro rigizwe na ifaride sefudeli ingabo z’u Burundi iza sadeke abacancuro bibura Burayi n'imitwe ya Wazarendo rikaba rero ari ryo riyifasha kurwanya imuventura ku rungururiro iri huriro rigiye kuba ryakiyongeraho n'ingabo ibihumbi zaturuka n'ubundi muri iki gihugu kiyobowe na genero debi muhamati idirisi ya rero uyu munsi uku nk'uko niko byifashe amakuru niyo akomeje kugenda avugwa ni ibintu rwose byemezwa n'ibimenyetso si musiga bihari bigaragaza yuko cadi kuri ubu ngubu igiye kuba yakohereza ingabo ibihumbi n'ibihumbi muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo mu rwego rwose rwo gufasha perezida kiseke dutirambo kwigobotora ndetse no gukubita ababaza umwanzi kuri ubu ngubu bahanganye ya rero uyu munsi ko nk'uko niko byifashe izo ngabo ibihumbi n'ibihumbi zigiye kuba zagera ku butaka bwa kongo mu masaha make ari imbere n'ubwo icyemezo kitarafatwa ku rwego rugaragarira isi yose ariko amakuru yizewe yamaze kuba yamenyekana ko rwose perezida Kiseke sekete utiriwe yasinye ku cyemezo cyo kuba agomba kwakira ingabo ziturutse muri iki gihugu cya chad kugira ngo n'ubundi zibashe kumufasha guhangana n'inyeshamba z'umutwe wa m 23